ntabwo bikunze kubaho ko leta yatsinzwe yakoze icyaha ubwicanyi n'ingabo zayo bajya mu kindi gihugu bakakirwa kuko guverinoma yari mu Rwanda muri 94 yageze muri Congo yirongera yita izina ngo ni guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro muri Congo iryo ni ikosa rikomeye kwemera yuko leta ihabwa icyicaro mu gihugu gituranye n'ikindi ikahakorera ishyiraho n'ingabo zayo ingabo zayo bayiha ministre w'ingabo witwaga Colonel Atanazi Gasake niwe wayoboraga ministeri y'ingabo y'iyo guverinoma bashyiraho za eta major ni ukuvuga ubuyobozi bw'ingabo ku rwego rw'abasirikare batsinzwe bagahunga rwari bari bayobowe na General Augustin Bizimungu ibi mbabwira amenya abantu benshi batabeze ariko ni ngombwa kubimenya tutabyumvise ntitwamenye inkomoko y'uko General Augustin Bizimungu yabaga igoma niho icyicaro cy'igikuru cyari kiri akagira umwungirije ibukavu hari icyicaro cya kabiri kiyobowe na General Gratien Kabirigi abo bose bakagira izitwa za division mbega uko ingabo zari ziteye ni nako zasubiye muri Congo zirahaba uziko bari bafite ibyiciro bine by'ingenzi na hano mu Rwanda icyo twakwita nka za departement za service bitaga G1, G2, G3 na G4 yego ni ibice bine by'ingabo iyo G1 ya muri Congo yaborwaga n'uwitwa Colonel Joseph Murasa Mpongo umva nkuko byari bimeze mu Rwanda G2 nibishinzwe cyane cyane iperereza yaborwaga na Lieutenant Colonel Venari bahufite G3 ahanini ishinzwe ibikoresho ikaborwa na Lieutenant Colonel Antoine Sebahire G4 ikaburwa na Lieutenant Colonel Augustin Rwamanywa noneho hakaba rero n'igice cyari gishinzwe abo twakwita inkeragutabara abareserviste barwaga na Lieutenant Colonel Phineas Munyarugarama niwe wayoboye ubwicanyi mu karere ka Bugesera kuko muri genocide niwe wayoboraga ikigo cya gisirikare cya Gako hanyuma bakagira n'ishami rikomeye ryari rishinzwe kwinjiza abasirikare rwa rubyiruko kurwinjiza mu gisirikare recruitment iryo shami naryo ryabaga ibukavu mu kigo cya gisirikare cyitwaga Burongye rikayoborwa n'umureto nako nitwaga Edouard Gasarabwe reka mendeke aho ngaho mu birebana n'iyo organization yabo noneho rero bakagira n'abapadiri bari barashyizeho bitwaga ba aumônier militaire bashinzwe gufasha mu by'iyobokamana abasirikare n'izo nterahamwe zabo abenshi bari bukavu Padiri Martin Kabarira Padiri Stanislas Mubirigi, Padiri Anacleti Sebahinde, Padiri Antoine Hategekimana, hakaba n'undi wari igoma abungirije witwaga Placide Duhirimana. Murumva iyo organization yari iremereye cyane no gufasha abantu kugeza mu by'iyobokamana abomoniye bari mu Rwanda bakomezanyije n'abo bantu. Intwaro barakomeza barazihabwa imyitozo ya gisirikare aba binjijwemo bagatorezwa aha muri Kaburonge ariko bamara kumenyera bakajya ahandi hirya mu Rwanda. Bamaze u Rwanda rwakomeje kugaragaza icyo kibazo kuko nta nubwo amasezerano mpuzamahanga agenga impunzi ntabwo yemera ko impunzi zishobora kuba ku birometero zigomba kuba ku birometero byibura 150 uvuye ku mpaka ariko impunzi z'abo banyarwanda abajenosideri n'ingabo zabo bari ku birometero ku mupaka neza neza u Rwanda na Congo birometero 10-15 baza kongera ku Rwanda rwakomeje kugaragaza ibyo bibazo ko bikwiye gukemurwa cyane cyane yuko bakomeje gukora ibitero mu Rwanda muribuka nka bisi ya Bralirwa uburyo bayiteye bakica abakozi bagiye ku kazi muribuka ishuri ry'Inyange uburyo bariteye bakica abana ariko abana b'abahutu n'abatutsi banze kwivangura ibyo bikorwa byose byo kuza kwica abanyarwanda nta amahanga yigeze abikoraho kugeza mu Rwanda rwafashe icyemezo cyo kujya gucyura impunzi icya mbere guhagarika abo bicanyi ariko no gucyura impunzi zari zifashwe bunyago n'iyo leta n'abasirikare bayo u Rwanda rurabikora abenshi cyane barataha hanyuma izo ntagondwa rero nizo zakomeje guhama muri Congo hanyuma uko imyaka yagiye ihita leta ya Congo ikabafasha uko yabaga nayo ifite ibibazo igakorana nabo ikabinjiza mu gisirikare ariko bakagira ibice bakomeza kugenzura aribyo na n'ubu ngubu bigiteye ikibazo.